Aleluya, ndabashuhuje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, amahoro y'Imana nabane namwe. Twongeye kugaruka mu kiganiro umurimo w'Imana. Reka dutangire dusenga Imana, umwanya mutoya tugiye kumara turagize Imana. Uwiteka Mana yacu, turagushimye kandi turaguhimbaje, tugushimiye imirimo n'ibitangaza udukorera, turagushimye ko uturinda ku manywa na nijoro, turagushimye kubw'imirimo itandukanye wadukoreye mu buzima bwacu bwa buri munsi, tugushimiye ko ari wowe ugira ukirema kandi ukagikomeza. Turagushimye kandi ko wongeye kuduha umwanya mwiza wo kuganira ku murimo wawe. Tugiye kuganira ku kuramya gukwiriye, kandi data reka uze gukomeza kwihishurira abantu bawe, bongere kumenya neza yuko kuramya gukwiriye nyakuri. Niyo mpamvu rero turakwemereye kugira ngo abe ari wowe uyoborera ikiganiro. Umwanya wose tugiye kumara imbere yawe, reka uze kuba ari umwanya w'umumaro kuri buri wese, uze kuba ari umwanya buri wese aza kongera kwibuka kuramya gukwiriye. Turakwemereye rero, ngwino uganze imitima y'abakuri iki kiganiro, ngwino uganze abateguye ikiganiro, kugira ngo naze ko bari bahubwa izina ryawe rihabwe icyubahiro. Reka rero data, ibyo ushaka kandi ushima ukomeze kubiduhana n'abandi bera bose, mu izina rya Yesu Kristo tubisenze twizeye, amen. Bene data rero, turabashuhuje mwe mwese, amahoro y'Imana nabane namwe. Uyu munsi rero tugiye kuganira ku kuramya, nk'uko twari twaganiriye ku gice cyo kuramya. Uyu munsi tugiye kongera tuganire ku kuramya gukwiriye, ariko mu ruhande rwo gukoresha ishako n'imbyino cyangwa se ibyuma bivuza amajwi. Turibanda cyane ku byuma bya muzika. Mbese wari uzi ko umuziki cyangwa indirimbo abantu baririmba byose ari ingenzi mu buzima buriya ngo kure, ariko kuramya Imana byo ni ubuzima. Tugiye kurebera hamwe uburyo umuziki ari ingenzi mu buzima, ariko kuramya Imana ikaba ubuzima. Noneho reka twinjira mu mwanya mwiza wo kuramya no guhimbaza Imana mu muziki no mu ndirimbo, byose byahuriye hamwe. Wa mutima wanjye wishima Uwiteka, mwa bindimo byose mwe mushime, njye mpimbazi izina rye ne kwibagirwa iby'Imana yankoreye byose. Wa mutima wanjye wishima Uwiteka, mwa bindimo byose mwe mushime, njye mpimbazi izina rye
ne kwibagirwa iby'Imana yankoreye byose. kuramya no guhimbaza Imana biba ubuzima bwa buri munsi bw'umuntu, bitagombeye ahari cyangwa niba afite ibyuma bya muzika cyangwa niba wenda ari ahantu heza ho kuririmbira, oya, bigahinduka ubuzima bwa buri munsi ku buryo ahari hose aba yumva icyo afite n'ibyo atunze byose akwiye kuramya no guhimbaza Imana mu buzima bwe bwa buri munsi. Niko bigendekera umuntu wamaze kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza we, akemerera kuyoborwa n'Imana. Buri munsi ahora yumva yaramya akanahimbaza Imana. Ubuzima bwiwe buhinduka ubwo kuramya no guhimbaza Imana gusa. Haleluya. Nganye iherezo ryayo ni mu ijuru, sinzahora mu rugendo, hari igihe kimwe nzaruhuka, ubwo sinzitswe umugenzi ukundi, ahubwo nzicaranuza umutima. Sinzahora mu rugendo, hari igihe kimwe nzaruhuka, nganye iherezo ryayo ni mu ijuru, sinzahora mu rugendo, hari igihe kimwe nzaruhuka, ubwo sinzitswe umugenzi ukundi, ahubwo nzicaranuza umutima. Sinzahora mu rugendo, hari igihe kimwe nzaruhuka. Haleluya. Uyu munsi nawe ndakwifuriza kugira ubuzima bwo kuramya no guhimbaza Imana, kandi n'ibyiringiro byo kuzabana nayo by'iteka ryose. Amen. Majumba tele yako mbinguni kwa Bwana, malaika wema wako vinanda vizuri viko, majumba tele yako mbinguni kwa Bwana. Bene data, mureke dusubikira ahangaha, tuzakomerezaho ubutaha, tubishishikariza gukomeza gukurikirana n'ibindi byatambutse kugira ngo murusheho kumenya neza kuramya no guhimbaza Imana gukwiriye. Reka dusoze dusenga Imana. Uwiteka Mana yacu, turagushimiye kandi turaguhimbaje, tugushimiye ko wabanye natwe muri kino kiganiro kuva dutangiye kugera tugishoje. Turagushimye ko wabanye natwe, kandi turagusaba ngo wowe uzi imitima y'ubwoko bwawe ukomeze ugenderera abantu bawe, bakomeze kurushaho kumenya no kuguhimbaza, ndetse ubaremere ubuzima bwo kuramya no kuguhimbaza bwa buri munsi. Data, twagusaba bikeya muri byinshi ufite, reka ibyo ubona bikwiriye kandi byagirira umumaro ubwoko bwawe ukomeze kubiduhana n'abandi bera bose. Mu izina rya Yesu Kristo tubisenze twizeye. Amen.